Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si dushimye Imana yene data itugeje muri uyu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryayo umwanya twubaha cyane umwanya dukunda umwanya uza wiyongera ku bihe byiza tuba twagize uyu nawo aba ari umwanya mwiza reka dusenge mbere yo kumva icyo Imana itubwira Mana turagushimye ko tugeje muri uyu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe duciye bugufi mu mitima ngo twakire icyo tubwira Mana mwuka wera za sobanura ubwoko bwawe njyewe nce bugufi ntaba ari njyewe ahubwo mwami izina rya ryo rishyirwa hejuru reka rero uvuge natwe twumve kandi twumva twumvire Mana ijambo ryawe igwire muri twebwe kubera ko nitabaza niryo ritumurikira ibyo kurya by'ubugingo reka rero rya kakanya rigeraho ridukura naho rudushyitsa kandi icyo bari gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amena amena tugiye gusoma ijambo ry'Imana somo mu Filipi igice ni cya gatatu turahera ku murongo wa karindwi tugeze ku murongo wa cumi n'itandatu reka tuhasome mu izina rya Yesu mutwe w'amagambo haranditse ngo guhomba iby'isi kubwo gutunga Kristo nyamara ibyarindamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo ndetse n'ibintu byose bitekereza ko ari igihombo kubwo butunzi butagira akagero ari bwo kumenya Kristo Yesu kubw'uwo nahombye ibyanjye byose ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo kandi mbone keko ndi muri we ntafite gukiranuka kwanjye kuva mu mategeko ahubwo mfite ukuzanwa no kwizera Kristo ariko gukiranuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera kugira ngo mumenye n'imbaraga zo kuzuka kwe no gufatanya imibabaro ye no kujya gushushanywa no gupfa kwe ngo ahari ngere ku muzuko w'abapfuye suko maze guhabwa cyangwa ngo mbe maze gutunganywa rwose ahubwo ndakurikira kugira ngo ahari fate icyo Kristo yamfatiye bene data sinibwira yuko maze kugifata ariko kimwe cyo nibagirwa ibiri inyuma hasingira ibiri imbere ndamaranira kugeraho dutanguranwa ngo mpabwe ingororano zo guhamagara kw'Imana muri Kristo Yesu kwavuye mu ijuru. Nuko rero mwabatunganijwe mwese uko mungana mwe namwe mubari ko muhuza uwo mutima kandi niba hari ikibatekeresha ukundi cyose Imana izakibahishurira nacyo ariko rero ukuri dusohoyemo abari ko dukurikiza amena. Uyu ni Pawulo yandikira Abafilipi ari kubahugura abahugurira kugira imibereho mishya y'abari muri Kristo Yesu ari kubigisha mu by'ukuri abakijijwe uko bagomba kuba bameze hari nabyo bitureba natwe twarakijijwe twakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu ariko noneho tumaze kwakira ko gakiza bimeze gute tubayeho gute tugomba kubaho gute tugomba kumera gute Pawulo rero urabona ko yakoze umurimo ukomeye cyane na n'uyu munsi umurimo we ufite agaciro kubera ko ubutumwa bwiza bugomba kubwirwa amatorero Imana idusobanurire aha ngaha rero mutwe amagambo uravuga ngo guhomba iby'isi kubwo gutunga Kristo burya mu by'ukuri
hari ibintu bitabangikana mu buzima nk'umwijima n'umucyo ntabwo bibana uya aho umucyo uri umwijima urahunga kandi hari umwijima burya nta mucyo ubuhari Imana idusobanurire hari ibintu bitabangikana umucyo n'umwijima rero bamaze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo mu by'ukuri bagomba kurangwa no kuba mu mucyo ntabwo wabitunga byombi ntabwo wavuga ngo utunga Kristo muri wowe kandi ugendere mu mwijima uburi kubeshya Imana idusobanurire kandi Imana itugirire neza nubwo ngo hari abana b'umucyo akaba n'abana b'umwijima hari abanyabwenge bazi kuyoborwa n'ijambo ry'Imana akaba n'abapfapfa mubwiriza niko yavugaga mubwiriza nawe yabonaga abantu babiri ku isi yabonaga umunyabwenge akabona n'umupfapfa n'abantu babiri batandukanye Imana idufashe ntabwo waba umunyabwenge guhindukiriwe n'umupfapfa nta nubwo waba umupfapfa kandi wiyita umunyabwenge wapi Imana idufashe cyane noneho aha rero Pawulo ari kubwira Abafilipi ati mu by'ukuri kuronka Kristo gutunga Kristo bituma hari ibintu uhomba hari icyo abasobanuriraga hari ibyo duhomba kugira ngo tutunge Kristo nuko mvuga ngo Kristo hari ibyo atabangikana nabyo mu buzima bwacu mu bugingo bwacu hari ibintu Kristo atabangikana nabyo ibyo bintu rero niba birimo ukabona ubifite Kristo ntarimo nicyo bisobanura Imana idufashe cyane hari ibintu Kristo atabangikana nabyo hari ibyo yanga urunuka ijambo ry'Imana yabivuga hari ibyo yanga hari ibyo atemera hari ibyo atabangikana nabyo oya ibyo nta niba biri muri wowe ukaba uzi ko bitunze Kristo ntarimo Imana idufashe Pawulo yemeye guhomba iby'isi kugira ngo atunge Kristo ibyarindamo ibyari bimufitiye akamaro ibyo yari yarimitse ibyo yari yarashyize imbere gutinywa kubahwa gukora igiterabwoba yari umuteroriste yagendaga yica ubwoko bw'Imana ibyo yari yarabyimitse aho bamubonye hose bagahunga byagombaga kuvamo agatunga Kristo Imana ishimwe hari ibyo duhomba tugatunga Kristo iyo uri umukristo bene data iyo Kristo ari muri wowe hari uko ugenda hari uko witwara hari imyifatire yawe hari ubuzima ubaho hari itandukaniro abantu be kubivangavanga ijambo ry'Imana rivuga neza ngo igiti cyiza cyera imbuto nziza igiti kibi nayo cyera imbuto mbi kandi ngo bazamenyera ku mbuto zabo ntabwo waba igiti rero ngo were imbuto zitandukanye hamwe ngo basoremeho imbuto ziryoshye ngo ahandi basoremeho izisharira ntabwo bikunda haboneka imbuto z'ubwoko bumwe Imana idusobanurire tugeze mu bihe bikomeye kandi igihe kirageze nyine ngo tuvugishe ukuri bantu bareke kuvangavanga ibintu Imana idusobanurire hari ibyo tugomba guhomba tugatunga Kristo hari ibitabangikana na Kristo kandi ibyo tubikura mu ijambo ry'Imana kugira ngo dutunge Kristo by'ukuri nuko tugendera mu ijambo rye nuko dukora iby'ijambo rye risaba nuko tuva mu byaha tukava mu ngeso z'umwijima tukagenda mu mucyo w'abana b'Imana mwuka wera dushoboze kubihagararamo mwuka wera dushoboze kuba abana b'umucyo mwuka wera dushoboze Pawulo rero yari yaramaramaje yakiriye agakiza kakiriye by'ukuri ibiri inyuma byose arabisika arabyibagirwa na ya majwi y'urucantege na ya majwi yamwibutse uko yagendaga n'uko yakoraga ibyo byose abisiga inyuma areba imbere Imana ishimwe majwi yose ya satani
yamwibutsa ko yari umwicanyi, yamwibutsa ko yatoteje itorero ry'Imana, yamwibutsa ko yakundaga icyubahiro, yamwibutsa ko yakundaga gutegeka, yamwibutsa ko yari afite guhiro ryose yose arayahanagura ibya muri bimuri inyuma byose arabyibagirwa kugira ngo asingire ibiri imbere. Imana igidufashe cyane. Satani ntaka guca intege ngo ashake kukwereka ibyo akahise, ashake kukwereka ibyo wanyuzemo. Satani ntaka guca intege, warihannye. Ntabwo ngo bajye bamenya aho twihanira, baturebera mu byashize. Umuntu akagufata nko mu myaka 30 yashize ngo wakoze iki? Warihannye mwene data. Rero ntihakagira ibigusubiza inyuma ngo bikongore. Warihannye. Iyo umuntu yihannye aba yihannye, Imana yacu irababarira. Ahubwo dushishikarire kwihana, niyo gikuru. Iyo wihannye urababarirwa, Imana ikabyibagirwa, ubuzima bugakomeza. Ukibagirwa ibiri inyuma, ugasingira ibiri imbere. Icyo Kristo yadufatiye. Dusingire icyo Kristo yadufatiye. Pawulo nuko yagendaga. Nturi mu irushanwa. Harabo bati ndasiganwa. Ndasiganwa. Ndatera ibipfunsi kandi si mpusha ari kurwana. Uru rugendo turimo ntabwo rworoshye. Nabyo tugomba gukubita mu izina rya Yesu. Bikatuva imbere tugakomeza. Yes. Kubita. Pawulo ngo ni nk'umurwanyi kandi ntahusha. Tugomba guhangana. Tugasingira icyo Kristo yadufatiye bene data. Kandi ni cyiza. Turi mu rugendo, ntabwo duhagaze hamwe, ntabwo turyamye, ntabwo tudamaraye, ntidusinziriye, oya. Nta nubwo dushaka iby'iyi si, ntabwo ari byo duharanira, oya. Ngo ibyarindamo, ibyarimubeshejeho, yaremeye arakena, agezaho kuboha amahema kugira ngo abone amafaranga y'ingendo avuga ubutumwa. Ntawe yaremeraga, ntawe yagaga amaturo, ntawe yabwiraga ngo ubona kubwira ijuru yishyura. Ntawe yabwira ngo ubona gusenge yurishyura. Ntawe yabwira ngo ninguhanurire urishyura. Oya! Yaremeye aho agakoresha n'amaboko ye kugira ngo yishyure ingendo ajya kuvuga ubutumwa. Atangiza amatorero hirya no hino. Iyo jambo rirakomeye mu gihe cya none. Imana idusobanurire. Ariko niko kuri. Niko kuri. Imana itugirire neza. Ngo si uko maze guhabwa cyangwa mbimaze gutunganywa rwose, ngo ahubwo ndakurikira kugira ngo hari mfate icyo Kristo yamfatiye. Ngo bene data, sinibwira yuko maze kugifata, ngo ariko kimwe cyo nibagirwa ibiri inyuma nkasingira ibiri imbere. Amen. Iby'inyuma ntibiketuvangire, ibyahise ntibikatuvangire, ahubwo turebe imbere dukore ibyiza. Dukore ibyiza bene data, tugifite uburyo. Dukore ibyiza tuzabisanga imbere. Dukore ibyiza tuzagororerwa. Imirimo myiza niza duherekeza. Turebe imbere bene data. Imbere ni heza. Ibyiza biri imbere. Imana ishimwe. Ngo bene data, ndamaranira kugeraho dutanguranwa ngo mpabwe ingororano zo guhamagara kw'Imana muri Kristo Yesu kwavuye mu ijuru. Ngo nuko rero mwabatunganijwe mwese uko mungana mwe, namwe muba ariko muhuza umutima, kandi niba hari ikibatekeresha ukundi cyose Imana izakibahishurira nacyo. Ariko rero ukuri dusohoyemo abayiko dukurikiza. Iri jambo ry'Imana tubwirwa, ijambo ry'Imana twumva kenshi, aba ariryo dukurikiza. Tuve mu mpaka zidafite umumaro, tuve mu magambo ahinyura iby'Imana. Benshi ubushanga bahora muri izo mpaka, bashaka kugenzura Bibiliya no kuyivuguruza. Oya, iri ni ijambo ry'Imana. Uku niko kuri dusohoyemo. Niko tugomba gukurikiza, nta bindi. Ibiduca intege wapi? Turi mu muhamagaro bene data. Hari ibyo tugomba guhumba tugatunga Kristo. Hari ibitabangikana na Yesu muri twe. Imana ibiduhishurire, kandi Imana iduhe kunesha. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Mana, turagushimye kubwo ijambo ryiza utubwiye. Hari ibyo tugomba guhumba kugira ngo dutunge Kristo. Hari ibitabangikana na Yesu.
ubiduhishurire duhishurire ukuri mwami kandi ukuri dusohoyemo ariko dukurikiza turindi bituvangira mu izina rya Yesu ahubwo ijambo ry'Imana ribe muri twe yigwiriye kugira ngo riturindi bicumuro urakoze Imana reka iri jambo riherekeshe mwuka wera bizajya ikuraho naho ribashyitsa kandi icyo bari cyose tugihaye wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yawe